Komisiyo y'igihugu y'amatora yatangaje ko yasoje igikorwa cyo kwakira kandidatire z'abifuza kuba abakandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu n'uw'abadepite mu matora ateganyijwe muri Nyakanga 2024. Ku munsi wa nyuma wo kwakira kandidatire, dore bamwe mu batanze kandidatire harimo n'abagaragaje udushya. Kuri iyo 30 Gicurasi 2024, bamwe mu batanze kandidatire zabo harimo Mugisha Jesse wifuza kuba umukandida wigenga ku mwanya w'abadepite mu matora ateganyijwe muri Nyakanga. Yashyikirije Komisiyo y'Igihugu y'Amatora kandidatire. Uyatanze kandidatire ye yambaye ikabutura ndetse n'ingofero isa nk'izambarwa n'abarasta. Mugisha akaba yagaragaje ko yifuza gutinyura urubyiruko ngo rukorere mu ngata abarubanjirije mu rugendo rwo guteza imbere igihugu. Nitwa Mugisha Jesse, nk'abandi umwe mu bantu bashaka kuzagarira Abanyarwanda mu nteko nshingamategeko nk'umukandida wigenga. Nk'abashaka gushishikariza n'abandi bantu kuziyamamaza nk'abakandida bigenga. Ibyo rero kugira ngo bikorwe, umuntu abanza akajya kuri Komisiyo y'Amatora bakaguha ibipapuro bimeze nk'ibi, ukagenda ugakusanya imikono y'abantu 600 bashyigikira ubusabe bwawe bwo kuzabahagararira mu matora y'Inteko Nshingamategeko. Uyu mubare w'abantu 600 unyibutsa ni umubare ufite amateka unyibutsa aba inkotanyi 600 zoherejwe muri Inteko Nshingamategeko mbere ya Jenoside kugira ngo barinde abanyapolitiki ba FPR n'uruhare bagize muri Jenoside rwo gutabara abatutsi bari bari kwicwa hirya no hino za Sainte Famille, Nyamirambo. Rero urumva ni ikintu wenda bakoze batatekerejeho, ariko uyu mubare w'abantu 600 usabwa kugira ngo umuntu abashe kujya guhagararira Abanyarwanda ni umubare ufite amateka cyane cyane mu bintu bijyanye n'Inteko Nshingamategeko. Nk'abashaka kugira ngo n'abandi bantu babyitabire bajye babe abakandida. Ku rundi ruhande haje umusore witwa Nsengimana Darius usanzwe ukora akazi ko gucunga umutekano, ubwo ni ubusekirite, akaba akorera muri kampani yitwa Garda World Security. Yatanze ibyangombwa bituzuye, avuga ko bimwe ashobora kuba yabyibagiriwe iwe mu rugo. Uyu mukandida avuka mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gatore, akaba asanzwe akora akazi k'ubusekirite mu mujyi wa Kigali. Darius atangaje ko kubera kubura umwanya uhagije bitewe n'akazi akora atabonye ibyangombwa byose, ngo ibyangombwa byose yabishatse mu minsi 10 gusa. Undi watanze kandidatire ye ni uwitwa Twagirayezu Zuberite, uyu ni uwo mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Rukoma. Yaje kuri Komisiyo y'Amatora gutanga kandidatire ye ku mwanya w'ubudepite, basanga atujuje ibisabwa bitewe n'uko Twagirayezu Zuberite yari amaze hafi isaha irenga ahagaze ku muhanda. Umunyamakuru w'ikinyamakuru cya Rwanda akadomo rwa yaje kumaza icyo agiye gukora, cyane ko uyu munsi wari nawo wa nyuma. Akaba yagize ati, ntacyo nakora kuko n'ubu ndeba nabuze itike nsubiza mu rugo, ngiye kugenda ndare kuri bene wacu mu Gatsata nduhuke, hanyuma ejo nzabona uko nkomeza urugendo rwanjye kugeza ngeze Kamonyi. Ubwo ashobora kuba yavuga ko yazataha n'amaguru. Komisiyo y'Igihugu y'Amatora kandi yanakiriye kandidatire ya Mbandaja wifuza kuzahatana nk'umukandida wigenga ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Mbanda yamenyekanye yiyamamaza ku kuyobora Ferwafa ariko agatsindwa, aho yagize ijwi rimwe gusa. Mu mwaka 2017 yatangaje ko ashaka kwiyamamaza kuyobora igihugu gusa aza kubivamo, ubakaba yatanze kandidatire. Ku rundi ruhande, Philippe Mpayimana nayo ufuza kuba umukandida wigenga mu matora y'umukuru w'igihugu yatanze kandidatire ye. Afite icyizere ko azatsinda amatora. Mpayimana asanzwe ari umukozi wa leta muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu, aho ari impuguke ishinzwe uruhare rw'abaturage mu kwishakamo ibisubizo. Ni umwanya yagiyeho guhera mu Gushyingo 2021. Mu matora ya 2017 yiyamamaje nk'umukandida wigenga, aho yagize amajwi 0.73%. Nyuma yo gutsindwa yashatse kwinjira mu Nteko Ishingamategeko bw'amatora yabaga, kuko bw'amatora y'abadepite ndetse n'umukuru w'igihugu ataberaga rimwe muri ayo matora ya 2018, nabwo ntabwo yabashije guhirwa. Undi watanze kandidatire ye ni Shima Diane Rwigara. Uyu Diane akaba yitanze ariko hari bituzuye, akaba mu mwaka 2017 nabwo yarashatse kwiyamamaza ntaboneke ku rutonde ntakuka rw'abemerewe kwiyamamaza. Tugiye kureba imwe mu migambi ya Mugisha Jesse, uyu watanze kandidatire ye yambaye ikabutura. Hello, my name is Mugisha Jesse. I will be presenting myself as an independent
candidates in the upcoming parliamentary elections. And the only way to do that is to go to the National Electoral Commission and get one of these forms and go around and gathering 600 signatures to support your candidacy. And 600 is a very interesting number because, it one, it's not too far off my body count, and two, I don't know if you guys remember or know the story about the 600 in Watanyi who are tasked with defending. Anyway, gukusanya imikono biri kugenda neza. Nubwo naratangira kujya mu turere cyangwa mu ntara, kubera ko nashakaga kubanza kugira kuno nabipanga mu buryo ntagenda mu kavuyo, nkamenya aho njye kano murazi muri iki hari kugwa imvura n'ibiki byose. Rero nkabasha kugira ngo nashaka kugira ngo mbanze ngire abantu nziba ariyo, kandi ku bw'amahirwe hari abantu batangiye kunyandikira, hari umwe wihuye, hari undi maze kuvugana nawe iminsi mike ishize, yamaye undi muntu w'Inyagatare. Abantu b'Inyagatare babiri bazabimfashamo, harashobora kuba hari umuntu umwe Kayonza nzi nawe. Rero nkabasha kugira ngo niba uri mu ntara, waba uri umunyeshuri, umujene, uwo ari we wese, cyangwa uzi umuntu uriyo, yaba ari ishuri icyo ari cyo cyose, cyane cyane wenda abanyeshuri nibo bafite nk'akanya, ariko urumva bagomba kuba bagejeje imyaka ya 18 yo gutora. Noneho waba uriyo cyangwa utariyo, ukaba uzi umuntu, wanyandikira muri DM, noneho ukama wenda imyirondoro y'abo bantu, noneho bakazamfasha kuno kuri ntago umva ahantu nzi ni Igisenyi gusa, ko ariho navukiye, nzi Igiti cy'Inyoni, Nshorongi, Nyirangarama, Musanze, Mahoko, maze Gisenyi. Umva n'ahandi hantu nzi rwose ndi umwana mu gipangu sinjya nsohoka, n'i Kigali simpazi sinjye kubabisha nsohoka gake cyane. Rero mubaye muzi ariko turere natubabwira, uturere ni 30 ni twinshi cyane. Uturere ni Rwamagana, Bugesera, Kamonyi, Rulindo, Gicumbi, Rutsiro, Karongi namaze kwivuga, Nyamasheke, iyindi ni Kamonyi, okay, Rusizi, Nyamagabe, Huye, Nyanza, Ruhango, Muhanga, naye handi Gakenye, Musanze, Burera, Nyabihu, Nyaruguru, Gisagara, Gatsibo, Nyagatare, Kayonza, Ngoma, Kirehe na Ngororero. Anyway, mwamuzi umuntu muri tumwe muri utwo turere 30 tugize igihugu cyacu, wabimfashamo munyandikire, kandi wamugane n'abantu hamaze abantu bari kumbaza ukuntu bafasha igikenewe. Umva nibyo nyine, nibyo rwose, waba uzi abantu bariyo wabimbwira byamfasha cyane rwose, kugira ngo bitantwara umwanya mwinshi, kandi n'ubu ndarwaye biba biri kungora, niyo mpamvu naratinze ho gato kujya, imvura imiragwa hirya no hino, so ni ibintu byo kwitondera. Anyway, murakoze cyane, muraho. Gahunda yo gukusanya imikono iri kugenda neza, ariko nkaba nkeneye abantu bo mu turere dukurikira. Rwamagana, Bugesera, Kamonyi, Rulindo, Gicumbi, Rubavu, Rutsiro, Karongi, Nyamasheke, Rusizi, Nyamagabe, Huye, Nyanza, Ruhango, Muhanga, Gakenye. Hey, how you guys doing? I just want to say thank you so much for all you guys have been doing, whether it be